Kuba yamugongeye inyuma. We shyiramo abantu ugende uve muri bitatu ukubite 25 nayo yajyana. Wewe mujye mu modoka mugende. Wewe mujye mu modoka. Oya, kandi iyi yafunze kubera abanyeshuri. Uyu arakubita. Yari yagezemo. Uwafuso yari yagezemo aramuza. Oya. Imodoka yageze muri zebra. Filime yawe iri? Nguyu. Hari ikibazo nguyu. Oya, nabyo mbe mu muhanda gusa. Yigendere nasa ikimubazo. Aramfunga yakwana. Gufunga nasa yigendere gonga abana. Ageze kumusubiza akwana. Nageze kumusubiza. Turiste. Oya, ntayo. Utahita usobanura. Ugomba kwandikira. Uyu yafashe feri ageze kubera abanyeshuri. Ndavuga iyi modoka. N'uyu. Ugomba kuba ugeze muri zebra. Oya yaziritse. Baramwandikira ariko nababwiye none baramwandikira. Kuba yahagaze muri zebra nabwo baramwandikira nawe. Oya ariko ni kwa kundi ikibazo kiba. Uyu w'inyuma rega kuba yaguye. Indi mpanuka mu karere ka Rulindo. Indi mpanuka yihutirwa. Ye baba we akojejeho. Yo! Ah! Ni yindi mpanuka, Baramuriye. Uwe. Uri umunyamategeko Salamu. Buriya niyo waba ufite ukuri ntabwo ndi kuvugira ngo ndamuzi, ariko imodoka y'inyuma yigonze ibiri mu makosa. Nose sakugonze. Sindi kumuvuga we ntabwo ari ngewe. Ngiyange ni. Ariko yawe ni iyihe? Ya mugenzi wanjye rwose tukubesha. Iyo ugonze imodoka uyituritse inyuma, kwirirwa udekara by'ubwende amakosa nayawe. None se ni uwuhe umugonze? Nyine uyagonze muri iyi. None se uzaguza yarangiye akubisemo hano. Yararangije. Wikwirirwa yagira nande harimo akana hano. Hano harimo akana se. Kwambuka nibwo. Ikosa ni uyu mutakontorora. Ntabwo yakontorora. Uyu w'inyuma. Ni ufite ikosa. Kuko uyu nguyu we uyu nguyu we yirinze inkomyi. Uhagarariye umwana zebra crossing. Ni muri zebra crossing. Ahubwo tugize amahirwe ko hadapfuye umuntu. Pole sana wangu. Ubu ni za metero ndo zirimo. Ni ikiri bube ntabwo ubonye ikamyo hari ejo yaguye. Murakizwa na leta. Ntabwo turi mu byaro. Oya, ntabya. Yireke wewe. Oya, ureka kugenda. Nayirekeremo. Murakizwa n'amategeko. Kuko zebra crossing ntabwo ugomba kwinjira mu mwana bishoboka. None se nawe ko wari waharenze. Oya, ntabwo yari yaharenze. Zebra crossing. Polisi nyuma None abayishe umuntu. Ntabwo bize amategeko y'umuhanda. Oya rata shofe. Oya, aba ni abanywa urumogi. Ntabwo bishoboka. Ni iyihe? Hatagira ugutambuka kundi. Ariko uyu ararengana. None se nyine kandi fera zibonye yinjiye muri zebra. Nta handi wari kunyura. Nanjye nabifotoye nabibonye rwose. Uriya mutipe w'inyuma urabona ko yanapapye. Ni ugonze rwose. Inyuma. Ntabwo si izo feri kandi byanabayeho n'uriya mu Tanzania wa pasisi. No mu nzira bagendana nta n'ikibazo kiri murayarangiye gukora amakosa. Ariko uyu mutipe ni mushamu namugira inama aciringe biganirire birangirira. Oya, uyu wafuso ndagera kurega we. Kuvuye mu muhanda mwareka bagashushanya. Arakomaho. Buriya bagiye guhita kwandikirana Venisei. Undi ari umunyamategeko si Kanguyore. Wa mugabo emera ko uri mu ikosa rwose ryo gutera amahane. Ntabwo ari kubyumva. Ntabwo uri kwereka ngo ubwire. Kandi uyu nta nubwo ari we mugiranye ikibazo. Ikosa ryose wakora iyo ugonze imodoka iturutse inyuma niyo yaba agufunganye uba wamwegeye cyane. Za santimetero ntabwo namwegereye cyane njye nari mu mwanya murenze kugeza gake. None ukozaho gute? Aramfupa. Yasubiye inyuma se? Ntabwo yasubiye inyuma. Oya, ntabwo yasubiye inyuma. Kereka uvuga uti yasubiye inyuma. Uyo wagonze n'uyu wawe. Oya, ahubwo se Sirasi umwavoka w'200,000 angahe? Asirasi kwakira wamaze kwishyura 1,500,000 by'umunyamategeko. Ibyo byose muravuga ugomba kumenya ko hano iyi zebura crossing yarageze. Yes. Uw'imbere yafunze yirinda umunyeshuri. Yirinze kwangiza ubuntu bw'umwana. Ubundi akana ko katurutse hakurya. Akana katurutse hakurya. Fuso yari yakabonye uyu atamenye ko imbere hari ikibazo. Hano baramfunganye mwana umutima bagiye kugonga umwana muri zebra crossing. Ku gasoko si umutipe arafunga fere kuriya. Oya, kuri zebra crossing feri ziremewe. Iyi ni hazard crossing. Fuso yafunze kubera umunyeshuri yabonaga. Ko wafungiye muri zebra crossing. Kada ntabwo yafungiye. Agatatsunika. Yamusunitse. Yamukubise aramusunika. Imodoka yangirika kuriya. Ubwo urabona na sa mazuru se. Ahubwo manzu reba iyi modoka ye wakeka ko hari ahantu bayigonze. Kubera umuvuduko rwoma. Reba ni iriya parashoka kubiseho inyuma. Uko mukorana arumva kumva ntabwo ari uko dukorana. Nyine ndari kumva ibibazo byabaye ahubwo tuyagareye mu nyine n'ubundi bitari kukubwira. Ntabwo ndi kukubwira nabi nanjye ejo byanjye inyuma. Kanyira yasereye. Kuko n'ubundi ibintu wazishyiraho tukurwanya ariko ndi kukurwanya kuko bimarira icyaha. Ubundi Rurindo hari umudayimoni. Uriya kubiseho hano. Uyu akubise hano. Ngwino wangu. Bwira shoferi ave mu nzira. Uyu mutipe bari bumuhane. Nje ndi nkawe nari guceringa. Singiyo polisi yahageze se. Ntawe. Si wumva se nguyu shoferi wa fuso.